ni 15 ze acho kuruta plaza kugeza niwe muri kabiri ukakoma akwabiri ngawe bakuzuma pasi kuva sura ya 33 ere ku mirongo 15. Mose aramubwira ati ubwawe nutajana natwe ntudukure ino ikizamenyekanya yuko je n'ubwoko bwawe twavugiriyeho umugisha ni iki komeze suko ujana natwe bigatuma je n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mw'isi. Uwiteka abwira Mose ati nico uvuze icyo ndagikora kuko wangiriyeho umugisha ntakumenya izina. Aramubwira ati nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Uwiteka aramubwira ati ubwanje nzanyuza kugira neza kwanje ko imbere yawe nzivugira mu izina imbere yawe ko ndi Uwiteka, kandi nzagirira ubuntu uwo nzagirira ubuntu, kandi nzababarira uwo nzababarira. Amen. Kandi ati tibareba mu maso hanje kuko umuntu atandeba mu maso ngo abeho. Kandi Uwiteka ati hariho ahantu bugufi bwanje nawe uzahagarare ku rutare, kandi ubwiza bwanje bukikunyuraho nzagushira mu busate bw'igitare gutwikirize ikiganza cyanje ngeze aho marira kunyuraho, maze gutwikurureho ikiganza cyanje urebe mu mugongo wanje, ariko mu maso hanje ntiyaboneka. Amen. Mwami Mana yacu, Mana nziza, Mana idukunda, Mana ikomeye cyane, Mana wadukunze ukaduha Yesu Kristo, nicyo gitumye twebwe twese abicaye imbere yawe bishimira iryo zina ryawe, yuko twacungujwe ari amaraso. Mana yacu, mukozi wawe ari we mugaragu wawe ahagurutse imbere y'iteraniro afashe ibyanditswe byera mu ntoke ze ashaka kuvuga ijambo ryawe. Icyo dusaba Mana nuko yaba imbana nawe ukamuvugiramo nk'Imana, abicaye hasi bagahazwa ijambo ryawe, byishimo byo muri Kristo Yesu bikawirira aha hantu. Ngabo bashishe umufashe muri byose mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Haleluya. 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 Dushimira Imana kuba tuye umwanya mwiza shimaranga kuba itsobere ryoke wo kuvuga ijambo ry'Imana, kandi iryo gambe kigambo cyaranga ni ijambo ry'Imana tugiye kuganira n'ikigambo cyaranga twazoganira, kandi turaganira mu mwanya muto kandi umbere bugufi. Nuko murabona ko hari imirimo myinshi, hari uburyo bwinshi, abantu ko barihuta cyane, abantu bariyo baraka kugira ngo imirimo yose igerweho. Imirimo yose twase tambara ubwije guteguza imitima yacu, tebekanyise imitima yitu kugira ngo twumve ijambo ry'Imana, tubase kurira ikigambo cy'Imana. Twanezerewe, Imana yatugiriye neza, twashemererwa n'ahanga yatukoranye, twabonye ubwiza bw'Imana mu rusengero, twareba uburinzi bw'arahanga. Mu by'ukuri twamerewe neza, Imana ishimwe cyane, kandi imitima yitu yashemerewe. Ubundi twanejejwe yuko turi abakristo, kandi shemererwa no kuba tukazunwa. Izina umukristo ni ryiza cyane, izina umukristo ni izina ry'undi, kandi ntirigira bose, kandi tigide buri wese. Twabarihawe ikwiye kutunezeza, twabari tungire nshimire kushemererwa izina umukristo. Izina umukristo abantu bose si abakristo, abantu bona ati bakristo,
ariko twebwe bagira iryo zina okitwe abinizine ebyo iyo abamwari munemereye abazabanezererwa n'iryo zina buri mwana wikiriza abarushemererwa ngo izina tubambure amaboko bakibukira imikono yiwe. haleluya Haleluya. imana ishimwe cyane Ahanga abikiriza ubu umukristo ni byiza cyane ba umukristo n'ikintu cy'umuntu kandi umukristo arahenze n'uwo mutamu arahenze n'uwo mugasho abe ni muri iyi si arahenze kandi na n'umusengi n'uwo umuntu mugasho kuba umukristo kuba umukristo ni ijambo ryiza cyane n'ikintu cy'urugi. tugiye kuvuga ijambo ry'imana tuzaganira ikigambo cya Rahanga tujyana n'uwiteka okutambura na Rahanga tujyana n'imana yacu kutambura na Rahanga wawe biratangaje n'icyo kutangaza abantu batazi imana b'abapagani abasisi abatari kumenya Rahanga. umuntu akabaho akamara umwaka Omuntu ahetse umwaka akamara imyaka 10 ahetse imyaka 10 atazajyana n'umwana atakutambura na Rahanga atazajyana n'imana atakutambura na abo Rahanga. bantu nabo ni ibihumbi Abatabo nabo kandi baratangaje kandi nabo kutangaza. umuntu yoba atazajyana n'imana Omuntu nabasa kutambura umuntu akabaho atazajyana n'uwiteka omuntu atambura atari kugendana na Rahanga. twasomye ijambo ry'imana hano Twasoma ikigambo cya Rahanga. mose yaravuze ngo nutemera kujyana nawe Musa yagira ngo korabure kwikiriza nutemera kujyana nawe korabure utikirize kugenda ntudukure ino ntudukure hano otisha ukatwihaha nutemera kujyana nawe kora yange kutambura n'itwe nutemera kujyana nawe korawe utikirize kugenda ntudukure hano ngo tugende utatwihaha utwihorere tuzagwa otureke tuje tugomba nutemera kujyana nawe korawe utari kwikiriza kutambura n'itwe. haleluya Haleluya. aramubwira ngo twebwe bagiweho umugisha nawe Yagira ngo itwe abagiziro tuzi twari bakugiriyeho umugisha kandi ko kutugiraho tuzi iminsi twagendanye nawe kandi ubwire gutwatambure uburiri byaza nk'aho twagendaniye omwesongozi yagira ngo aho twajyanye nawe aho twagenzere hamwe n'iwe ntitwakugiriyeho umugisha itwe tukatugiraho umugisha. none ukuravuga ngo tujyana nawe Wewe torukwija kugenda uravuga ngo nitugende twenyine ngo duhe marayika dushorere tubase kugenda tweka na marika uravuga ngo usigare kandi warigeze kudushorera kandi ubase gusigara ukababwira tuha marayika ngo bari budushorera wewe watuha marika ngo bari utabyemera ntituba kandi wamna kwikiriza turargara. haleluya Haleluya. n'utabyemera ntituri kuvangaha Kora kwikiriza nitwe tuturagende twaba tugenda twenyine titukagenda tweka kana na marayika ngo bari kujya imbere kandi titukagenda na marika ntitwojyana na marayika ngo batuyobore warigeze kutuyobora marika takunasa kutwemembera bitoshoboka kandi icyo tukubasika ureke tuba reka dufera. haleluya Haleluya. tuzi igihe baza kujyana natwe kandi nomanya ubwire ngo birembo tambura ko twari dutandukanye n'ayandi mahanga kaba takushabantaba abakristo dutandukanye n'abandi abakristo bakushabantaba tuza tuba dutandukanye n'abandi itwe ntitubazi no gutambura tuza n'abandi tugenda dutandukanye n'abandi itwe ntitutambura haba no kubasiga tuzobasiga kandi na no kubasiga haba no kubasiga ntituzojyana kandi na no kubasiga tuzaba twegeranye duturanye tubasiga tuzabona turahamwe abana n'abandi ntabwo kuba tura n'abandi tuza tugenda twenyine tugenda twega. haleluya uzumenya uzujyana n'imana omanye notambura n'abahanga ntuzujyana n'abandi dore kugenda kandi utandukanijwe n'abandi kandi uyu mutamu abo bandi ni bande abo nibaha ni abatubaha imana n'abatari kwe barya batubaha imana ntituza tujyana nabo abatari koroberana nubwo babona ngo turi kumwe kandi n'ubu turabe turi hamwe ariko ntituba turi kumwe ngo kandi batari hamwe ntituza tujyana nabo abo kuba tutambura nabo ntijyane n'amarayika ntitugenda na marika ntitujyane n'abamarayika ntitukuza kugenda na bamarika. imana iramubwira ngo ivuze Rahanga yambwira ngo kubaga kuko wavuze ko ndakubereye umugisha kandi no kuwaga mbango kuko wavuze ko ndakubereye umugisha kandi no kunabira umushari. haleluya Haleluya. uwiteka atubereye umugisha mu rugendo Rahanga akaba umugisha uvuze gusa ko ndakubereye umugisha
ndabyemeye nzajyana nawe nikiriza niza kugenda niwe ndabyemeye nzojyana nawe nikiriza niza gutambura kuko wavuze iryo jambo hamwe ikigambo kuko wavuze ko ndakubera umugisha mu rugendo kandi ko kubagira ngo kaba uwiteka azakubera umugisha mu rugendo nahanga naza kuba umugisha ese n'ubundi ari kutubera umugisha mu rugendo mwene no mugisha mu rugendo rw'ito haleluya haleluya Mose abararyohewe cyane Musa yabaje Mose abararyohewe cyane Musa yatungo yabavuga ngo nerekaga n'ubwiza bwawe burabagirana yagira ngo garaka onyereke oburuji bwawe nereka ubwiza bwawe burabagirana Musa yamusaba kumwereka ngo naje kubone kandi nanjye mbashe kumureba Imana ati ni igitangaza nahanga yagira ngo duhagizwe n'uko turi kumwe kandi kano kumanwa ngo turi hamwe duhagizwe n'uko turi kumwe Musa ntiwamanwa ngo turi hamwe none turavuze ngo nikwereke n'ubwiza bwanjye nabo kandi garake gito ukwereka oburuji bwawe ni igihombo ni igitangaza ntawo mbona ngo nawe harareke njyewe gutangaza ntikureba abantu sizamuntu wondeba yamwitegereze asubira arare kwiza wewe kunaza kundeba akagaraka kararaho none ntiwonezerwa yuko turi kumwe wewe utokashimirwa mupakunda kwereka n'ubwiza bwanjye garake kwereka oburuji bwawe haleluya Mose aravuga ati ariko bivuze Musa yagira ngo ko kwakiga uvuze ngo sinopfa wagira ngo tipfa bipfuye kuva mu kanwa kawe kandi ebyo byarimo ari mukanwa wowe ubifite gusa ukabivugira kandi barahanduka ntabwo ndobaza ine kikumasa kuba ni kureba ariko utabivuze byumva kandi wote mugambire ariko pfa kubivuga gusa mbona ubwiza bwawe bigambe base kureba uburungi bwawe haleluya haleluya Imana iravuga ngo urambona nahanga yagira ngo noza ngiye kukwiyereka naza kwereka sinkwereka mu maso hawe kandi tindakwereka misho sinkwereka mu maso hawe tikwereka misho gangu urabona kushuka noza kureba nindabaho uhagare mu rusate bw'amabuye kandi emeraga tiyama ba uhagare mu rusate bw'amara oyemenar chino urabona kushuka gusa ubone mu mugongo hawe noza kureba nindabaho witegereze mu ihugu ryanjye orego mbaga gangu haleluya haleluya urabona kushuka gusa noza kureba nindabaho amaze ndebe mu mugoroba orego mbaga kandi nanjye naho mu mugongo kandi nanjye omabega ndazana ikiganza cyanjye bakugutwikira iza kureta omukono buriya bwiza bwo kwica kandi omulunjo omunuba buriya bwiza bwo kwica omulunjo omunuba ndakuzana n'ikiganza cyanjye kandi iza kureta omukono gwanjye teka misho haleluya haleluya nubona kushuka kora lebe nindabaho nukunyurwe n'ukubonye omalwe necurabe haleluya ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo ekigambo cyaranga twifuze kubona Imana ngo twetenge kureba ariko cyane cyane mu maso hayo kandi munonga umisho hari umunsi tuzobona mu maso y'Imana inizoba eriturarebe kandi uwo munsi bikaba bimeze neza kandi izobejo Yesu uko azaba asa natwe niko tuzoba Yesu okwarawe nasha Yesu uko azaba asa niko tuzoba kandi okwanije hari umunsi tuzobona ku maso kandi no kuturije kumurebe kandi tuzobwireba imbona kubona kandi tumurebe turebe mu maso tumurebe umisho tuzoba tutaya tumureba mu mugongo tuza kuba tutakirebe inyuma haleluya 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 umunsi urahari izobejo ruho tuzamwirebera mu maso na ya tuza kumureba kandi ntabwo bazaza kandi okwarawe nasha bazaza niko tuza okwarawe nasha haleluya bazadukuraho igitwikiro cy'ubwirabure naza kwihawe kandi dusa nawe kandi tushe nawe haleluya tuzosa na Yesu tuza gushana tuba twabereye mu maso y'ibendera kandi tube turebera umisho haleluya tuzamubona tuza kumureba umwami wacu mukabo uyu waduteye amatsiko kandi ubwo tutarabona kandi uwo munsi tuzavuga ngo kandi izobe tuza umuntu wese umuntu we ntazamubwirwa n'undi narije igihugu kizaba giserutse umuntu naza kuba ariko wese bazavuga ngo ari umuntu we namurebe ngiri Imana twategereza kugira ngo rahangu ngiri Imana twategereza kandi rahanga kandi none turayibonye izoba nguriya ni wawe nta muntu uzomurambika tino nije kumureba ni igihugu kizaba giserutse no muntu haleluya twese tuzaba tuva mu ngubi twene tuza kugira ntawe uzomushidikanya ngo ngo si Imana iri tino nije kubanganiza azaserwa agatwama tumenya kandi je buri wese agatwama
wamureba kandi agahinda kazaba gashya. kandi ubusasi buzakora budakiruka. Haleluya. Mose ngo aramubona, Musa yamureba aritegura neza, aramubona. yayetebekanisa Ubwiza bw'Imana buraza bumwibagikaho. uburuti bwarahanga bwijamisho bwa Musa. Ubwiza bw'Imana buraza bumubaho, uburuti bwarahanga ariko ntiyabimenye. koga yabura kumanya. Haleluya. Haleluya. Arasara ngo ndereka imigambi yawe. yagambira arahanga ngo nigenda kureba plani zawe. Imana yavuze indi migambi nayo, Rahanga yamubuza ngo na plani zawe n'imigambi nayo na plani zanjye icyo wambwiye nakigukore. kandi icyo wasaba Nawe n'imigambi nayo ngo nipe na plani babwire imigambi yanjye, babwire imigambi yanjye. base kugambira plani zanjye. Haleluya. Iyo ushaka kubona imigambi w'Imana, wajya kureba plani za rahanga urangure Bibiliya yawe, uyigure Bibiliya uzobona umugambi w'Imana. uza kureba plani ya rahanga. Haleluya. Yaduhishe, Pime echiya ntacyo yatwiye, pime echiya ntacyo yaduhishe. pime echiya Ntabwo Bibiliya yawe igura uri mu mugambi w'Imana, kandi urebe icyo Imana ishaka, plani ya urebe rahanga urebe icyo Imana ishaka. urebe rahanga itari kweli. Haleluya. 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 Yavuga ngo mubereke umugambi. yambwira ngo na plani zawe nigenda kuzimanya. Wabaye gabyo wampabyora ngo ruza kugira ruhengamye, ngo rwagera mu nzu rukangagaye. Yari ahawe hato bamara kubona ari kuyaheze pahamu akaza bakavuga ati kimweke. agumana agamba kimwakiriye. Haleluya. Haleluya. Yamavuga ngo nereke imigambi yawe. yambwira ngo na plani zawe Bakirisi Imana ntiyatweretse imigambi ze, rahanga akatwereka plani zawe yatweretse imigambi akagitera tegera umugambi w'Imana. reba Urambure Bibiliya yawe uyitanga mu mugambi w'Imana. Icyo Imana ishaka n'uko Imana isa n'icyo ishaka kuzakora ubisanga muri Bibiliya yawe. Haleluya. Mose Musa aramanuka, yashuka asanga ubwoko bw'Imana, yashanga abantu baraha asanga baraganditse, yashanga boza bashaka bariteguye. kandi bete Iyo yabaga kubonana n'Imana, kandi abo yaseneraga bazaga baza bagaterana, bakabanibisha ntabwo bambwira icyo Imana yavuze, abase kubagambira kugira ngo rahanga babwire icyo Imana ishaka, kugira ngo base kubagambira rahanga itari kwera ngo baze kumwitegereza, kubagire babone kumureba uko bamureba. bareba kumureba. Ayi, haleluya. Haleluya. Abanyarwanda bazavuga ngo wasekewe n'Imana bagira ngo wacecekwe na ntazabazwa. karakubuza Uwabonanye n'Imana wareberera rahanga ntiwumubaza, karakubuza ntiwumubaza. Uwabonanye n'Imana ntiwumubaza, wabwire rahanga nta muntu wamubaza pe pinde ori kubasa kumbuza ngo aseruke kuya bateze noneho Mose yabaye, kuyizire babuza noneho Mose yabaye guteba, Musa yabaci noneho Mose aza guteba, Musa nashaka noneho Mose ameze uko ameze ni gusa. Musa obatisha Yari yabonanye n'Umwana, akabariza none n'Umwana abantu bazibaza, bazavuga ngo ese bazashaka ishusho yawe, bazashaka kuza. Haleluya. Ayi, haleluya. Amen. Icyo duhamwe dutabe kandi twihorisha tukamureba ntawo tubaza. ndina no kubasa kubuza. Haleluya. Ubwiza bw'Imana burabatwika, uburundi bwa rahanga bwaragara Musa bwatanga ubwiza bw'Imana burabatwika. uburundi bwa rahanga Bateze bose byagenze bite, barebuza Musa ntibamenya ko yabonanye n'Umwana, babura kumenya ngo yareba kandi nawe ntiyabibona. kandi nawe akaba atakumureba. Yari kugira ngo n'ibyaha bindi ni kwa kundi, Musa akaba ntabango ariko ntiyamenya ko yabonanye n'Umwana, yabura kumenya ntiyamenya ko yabonanye n'Umwana. yabura kumenya ngo yareba Agira ngo ni ibisanzwe. we yareba ngo n'ibyarutosha. Haleluya. Haleluya. Baravuga bati twikira mu maso, bagira ngo basa gusheka umisho twikira mu maso ntitwaje kukureba. sheka umisho gawe Amaze kuduturira amakuru, kandi kweza utubwire amakuru watwikiye mu maso. obaze kuganira amakuru osheretro umisho. Haleluya. Haleluya. Aza kumwenda aratwigira. Yandete ekitambaro Ubwiza bw'Imana buramenda, oburundi bwa ubwiza bw'Imana buratwegeza, ubwiza bw'Imana buramenda. Umenya wa mwenda, ayi
bene wa mwenda bwarabo umwenda nanone barashya kandi bagarika bana nanone barashya bagarika ayi haleluya haleluya ni igihugu ni igitangaza nicyo gutangaza ni igihugu cyihariye kandi n'imanzi yarahanga n'Imana iteye rahanga utaruka n'Imana y'icyubahiro cyinshi rahanga uwe kitisa n'Imana y'ubwiza bwinshi rahanga uwo burugi bwingi ubwo yohereje umwana wayo kandi uwo yasitiro mwana we Yesu nawe yabonye ko adahinduka mu bantu Yesu yareba ngo takubasa kwijomba Yesu nawe aravuga ati niza n'ubumana bwawe boda ije no bwarahanga bwanjye nzasohoka mu bantu abantu tikaye zobitegerwa iza ko mutoka zobitegerwa abantu tubarije zobitegerwa abantu tubarije ninde uzondegera noa orukubasa ku ninde uzobasha kundegera noa orukubasa kumtika ayi haleluya abanza gusiga intebe yawe yasiga entebe ye asiga n'icyubahiro cye yasiga ekitiriza asiga n'ubwiza yasiga uburungi bwe asiga n'abamarayika yagarika yasiga asiga n'abakerubi yasiga n'abakerubi asiga n'abakuru 24 n'abakuru 24 haleluya haleluya ibyo byose bamara kubisa ibyo byose nano natezamo ugiye uhinguka kandi yagira ngo takubasa kandi akazavuga ati nanone uracyari kandi yagira ngo burungi aravuga ati sinohinguka yagira ngo tikubasa reka ryake iyindi nzira akwiye gucamo kandi ndo muhanda reka ryake iyindi nzira akwiye gucamo kandi ndo muhanda n'ubwiza bwawe ariko bwanze kandi ndo muniha ngo haleluya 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 akaba gushaka iyindi nzira reka ndo muhanda gundi amavuga ngo reka nze kuvuka umwana utuka reka nze kuzama n'ibyarwa n'umwana w'umuntu ko ndasarwe n'umuntu ubwiza bwanjye uburugi bwanjye iyo niyo nzira imwe yohinguka mu bana babo nubwo muhanda kumwe ukubasa kwija umbantu iyo niyo nzira yotemwe n'umurimo mu bana babo kandi abantu bakanyikiriza umbantu haleluya haleluya Yesu abona guhinguka mu bana Yesu yabona kwija ariko iyo adafite izo nzira kandi kuratana nabyo iyo adafite izo nzira ngo azishyemo kuri atana nabyo ni gusa ukuri iyo dutesemo ngo bikunda abantu abiri n'atatu niyo wakwegereye umwami Noa yambaye ubwiza bwiwe yambaye icyubahiro cyiwe yambaye gukomera kwiwe ariko abamwegerewe inde owabira yambaye ibintu ntawe aziro mbiri ariko aca muri ibyo byose boka yarabo muri byone bene data bine data dushake kubona imana yacu rone ndahanga kandi twe tugendana n'imana kandi tutambure na rahanga umwami kubanga dufite rahanga kubaho biteye ubwoba n'amagana ibyo bitigisa kandi ibyo bashaka kutubuza ngo tuvuge kandi bibaza ariko nitujyana na Yesu ko turatambure na Yesu nitujyana n'umwana gatambura no tuzagira kugaragara ejo amahoro tuza imana nituzandika rahanga nidurahanga bene